ndi ku murongo urebe uwo mama ashubije ikintu no kuvuga ko buriya yabuze amafaranga yo kwishyura ariko mbebe icyo namufasha kugira ngo atware ibyo yaje kugura iyi situation buri umuntu wese yayibamo ariko kuri dusangire impamvu dukora video nk'izi ngizi no kugira ngo tubakangurire gusangizanya abantu urukundo nk'uko natukunda kubivuga mwibuka muri Matayo 25:30 kugera ku 24 reka tubanze kwanza tugire icyo tumufasha turebe uyu mama urabona ko arimo gusubiza ikintu aho ngaho mbyo yaguze yabanza arabaza igiciro kiba kinini yanezerewe cyane ko ngiye kumwishyura ako kantu yari agiye gusubiza ariko navuze ngo ndamwishyura n'ibindi byose nibyarangiriye aho ngaho nahise mbona uwundi umuntu hakurya nawe w'umumama usa nk'umuntu utavuga n'icyongereza neza ati urabona ko ashobora kuba akeneye ikintu nawe nahise mwegera ariko reka tubanze kwanza turangizanye n'uyu nguyu wishimye cyane What's your name? What's her name? Evelyn. Evelyn. Okay. Is that for kids? For how do you say kids? Niños. Is that for niños? Para niños. No. Para mí. Thank you. Muchas gracias. Gracias. Thank you. Thank you. Kugira neza noneho mu buzima buriya ni wowe wunguka bajya bavuga ngo utanga ni uhabwa umugisha kurusha wakira tujye dutanga rero dufashe n'abantu umuntu uri muri situasiyo ikomeye gira icyo umufasha uzaba urimo kwibikira aho uzashyikira kuko ibindi byose tubika hano mu isi tuzabisiga reka dukomeze dusangire kandi turabashimira gukomeza kubana natwe imana ibahe umugisha.